Imana yampaye ubutumwa irambwira ngo mbugeze ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Abuwiteka Imana yemera bose ubutumwa bwe bwabageraho babwakire. Mu byukuri Imana yampaye ubutumwa irambwira ngo mbugeze ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza, ariko dore ikintu kibabaje giteye n'agahinda. Message eshanu zose Imana yampaye ndimo gusoza, buri wese akireberamo imureba agafata umwanzuro ukwiriye aho kugira ngo zishime abantu bari mu murimo w'Imana zirabagaya. Ni message ntambutse, buri wese akireberamo message mureba agafata umwanzuro ukwiriye. Message ya mbere njyo nkiyakira neza, ubuki ni umuti. Ubuki buraryoha ndetse no burebura muhembura. Imana irambwira ngo genda umbwirira abantu barimo kugabura ibyanjye ubu butumwa ngo ndababaye kandi mfite agahinda. Kandi ndori kintu y'agahinda ngiki. Benshi muri aba bantu bitwa ngo baragabura ibyanjye, barimo kunyurwamo n'ibintu byiza, bakanyurwamo n'ibintu abantu barimo kwakira bakaryoherwa, bakanyurwamo n'ibintu abantu barimo kwakira bagahembuka bagakira. Ariko ikibabaje nuko usanga benshi muri abo bantu kuvuga ngo Imana yabyemera ikanyuzamo umuntu ibyayo. Ari umuvugabutumwa bwiza, ari umuririmbyi, ari umuhanuzi, ikamunyuzamo ibyayo, n'ababyakiriye bikabagira umumaro bagatera intambwe bakihana bagakizwa. Ariko wa muntu nyiruka ubinyurwamo ari ntagakiza kamurimo. Mbese tukabazwa ngo mbese bavugabutumwa bwiza, baririmbyi, bahanuzi, ibirimo kutunyuraho birimo birava hehe? Biravaho byakagombye kuva koko cyane atwe Imana iratubona hiriya ntumbi y'intare irimo kuvamo buri abuki yavuyemo buri abuki bukagira baburi umumaro. Ariko icyo bwavuyemo ari ikintu kibi. Yavuganye nanjye yambajije imirimo itatu ikorwa mbere kugira ngo amata acundwe. Navuzemo umurimo wa mbere ni uwo gutunganya igisabo, umurimo wa kabiri ni uwo gusasira igisabo, umurimo wa gatatu ni uwo kubuganiriza amata muri cya gisabo, umurimo wo gucunda amata ukabona gutangira. Imana irambaza ngo none se uramutse ufashe amata ukayabuganiriza mu gisabo kitari cyoga, ari amata yaguhesha umusaruro? Ndakana ko murabiza ayo matarapfa. Imana irambwira ngo genda mbwirira abantu bahora imbere yanjye bantitiriza bampamagara bambwira ngo ninze nture muri bo nkorane nabo. Ngo ni byiza ko Imana irambwira ngo bambwirire babanze batunganye hano nakagombye gutura muri bo, barebe ko nkururuka nkaza nkakorana nabo. Ariko mu gihe ari nta gutunganya aho nakagombye gutura muri bo, bazafata umunsi wo kumpamagara biyongeze undi, biyongeze n'undi baburo kubumva pe. Bishatse kuvuga ngo ni kenshi abantu bajya bafata ibihe basenga bahamagara Imana ngo iture muri bo kandi ikorane nabo. Ariko Imana yo yabitegereza yabareba ikabona bageranywa n'ibisabo bitogeje ariko birimo gushaka kujyamo iki amata. Tukabazwa ngo mbese umuntu urimo gukurikira ukumva ubutumwa bwiza uramenye ukora icyo usabwa gukora tarebye ku muntu n'umwe. Imana yampaye iyerekwa inyereka umunyamasezerano bivuganiye nayo by'ukuri. Hari umukristo wari udafite amasezerano kandi iby'Imana yagiye itubwira ni ukuri. Imana yampaye iyerekwa inyereka umunyamasezerano bivuganiye nayo by'ukuri. Yamunyeretse ahagaze imbere yanjye nk'uko mureba mpagaze gutya, imunyereka ahagaze yegeranyije amaguru, imunyereka yirambuyeho amaboko, imunyereka ahambiri amaguru ahambiriye n'amaboko, kandi ni umunyamasezerano. Yaherejwe igitabo kucyakira byaramunaniye kubera ko ahambiriye. Hirya ye hari igikapu arabwirwa ngo tera intambwe ugifate, biramunanira kubera yuko ahambiriye. Imana irambwira ngo dore benshi mu bantu njye nivuganiye nabo uko bimereye ngukuriya, irambwira ngo dore banze kureka banga kuzibukira banga gutandukana na bimwe mu bintu bwabo bazi byabahinduye imbohe by'ibyaha, ngo ariko burya suka ibisubizo bitarimo gutangwa. Ariko kubera bya ufite umwana w'umukobwa agakura akageza igihe cyo gushaka umugabo nta mabera agira, wabyitwara mute? Wabyitwara mute? Ikibazo urundi rugero ubaye nk'umusore ukeneye umugore, umugeni wa Kristo. Umugeni wa Kristo. Kandi muzi yuko twese duhamya yuko turi iki? Abageni. Turi abageni. Kandi turacyari kuri ya ntego ivuga ngo yabimana yatwemeraga. Imana yampaye ijambo. Riri mu ndirimbo ya Salomo. Kristo
Petero nawe yarambwiye ngo genda umugerire uyu mugeni nitangira kubitwe namene yamaraso nka mutanga inkwano yanjye. Ngo ni igihe gitoya cyane nkaza gutwara umugeni. Ariko mfite ikibazo. Mfite ikibazo. Ndimo nditegereza benshi muri aba bantu barimo guhamya ngo nabageni banje. Barimo kuvuga ngo nabageni banje. Bitwa yuko ari abageni banje. Nkabitegereza nkabareba asanga benshi muri bo. Ibyangombwa byakagombye gutuma bemerwa nk'abageni bashyitse. Bita nizere kumeze neza kandi uri amahoro uduhema gukurikira ijambo ry'Imana kandi ugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Ineza y'Imana nibane nawe kandi umugisha w'Imana ukomeye ndetse n'abawe bose aho rere hose mu cyo bitandukanye by'isi amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo mwese turabasuhuje tubifurije ibihe byiza tubifurije umugisha w'Imana. Imana ibagirire neza, Imana ibahazurame, Imana ibahe ibyishimo. Abatabifite namwe mufite ibyishimo Imana bikomeze, ariko kandi namwe mufite ibibazo n'intambara n'ibigeragezo Imana ibarengere kandi Imana yumve gusenga no kwinginga kwanyu. Kura subscribe ni mutara kura subscribe nta kindi bimaze no kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV dufashe kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Intego yacu no kugira ngo ubutumwa bwa Yesu bugere kure cyane. Intego yacu no kugira ngo Yesu yamare mu bamenye n'abataramumenya, ariko cyo twifuza no kugira ngo n'abataramumenya bamumenye. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana nubwa mbere tumwaciye ku Musaraba TV nibwo tugiye kumubona. Nimuza kumukunda muratubwira azagaruke. Nimwe muramba tubyamuzi ko njye ntajya ntumira abantu, ariko iyo mumukunze mwandika muri comment cyangwa mukampamagara muvuta inyama nyabona turashaka wa mukozi w'Imana twabonye ari mu butunzi bw'Imana. Gusa nanjye muzana nzi ko arimo ubutunzi bw'Imana Imana yamuhamagaye. Reka mu ikaze rero ubundi dutangire tuganira ku mwuka wera aragenda adushoboza. Reka ngusuze mwene data n'amahoro. N'amahoro. Umeze ute? Ndaho ndashima Imana kuko Uwiteka Imana niyo yabanye nanjye irandinda. Ndashima Imana kuko yaranshyigikiye mu buzima bwanjye bwose kugeza isaha ndayishima. Imana yaguha icyubahiro. Amen. Meze neza. Ndaho pe Imana ndayishima meze neza pe. Ndumva wifitiye icyizere kabisa n'Imana ifitiye icyizere. Amen. Sibyo. Nibyo. Yego, twishimiye kubona nawe ku Musaraba TV tugwaye ikaze. Imana ibahe imigisha. Umuntu ukubonye bwa mbere mwitwa bande muturutse he? Nitwa Nsabimana Martin. Abantu benshi bakunda kunyita hindura uburyo. Hindura uburyo. Ni njye muhanzi witwa Nsabimana Martin. Ndi umuvuga butumwa bwiza mu ndirimbo ndetse no mu ijambo ry'Imana. Iyo turi kwakira rero nk'umuntu ufite izo mpano zombi uzikoresha, mbere ko twakira impano y'ijambo ry'Imana turashaka gusuhuza abantu mu mpano yo kuririmba. So tubyita gapera, uba akantu gatoya nibashaka akamasaha 30, ariko mu ndirimbo ufite wakubite mwe bahita bumva ati ni wa wundi ni karibu gakubiteho ka hindura uburyo va mu byo urimo mugenzi wanjye hindura uburyo dore gukorera Imana na gihombo kirimo uzabikora urebe mugenzi uzasanga na kubeshya hindura uburyo hindura uburyo va mu byo urimo mugenzi wanjye hindura uburyo dore gukorera Imana na gihombo kirimo uzabikora urebe mugenzi uzasanga na kubeshya. Imana iguha umugisha cyane. Hindura uburyo, hindura uburyo bwo kujya nkoresha Martin. Ntabwo nzankoresha kenshi. Hindura uburyo, hindura uburyo. Wakumva ino ndirimbo wabwiraga abantu ngo nibahindure uburyo, iki gihangano kigiye kukuzamo byari bigenze bite? Byaje bite? Ese wabonaga abantu bari gukora bate? Ni ukubera iki wahimbye ino ndirimbo ukahita hindura uburyo? Mu by'ukuri nabonaga abantu barimo gukora benshi bavuga ngo turakorera Imana,
ari kugasanga imyerekano yabaho kugira ngo ibimyerekano mizima yo guhesha agaciro cyo bavuga ko baricyo ahubwo ugasanga niyo gutesha agaciro cyo bavuga ko baricyo bityo nigira inama yo guhimba indirimbo mbwira abantu ngo bahindure uburyo bakuri bishimwa mu bigawa bakorera imana batabishyizemo uburyarya kandi n'abatari binjira muri uwo murimo nabo ubwabo batera intambwe binjira mu murimo w'Imana bakorera Imana. Ese muri no misi hinduye uburyo wahimbiye ndirimbo bonaga ko abantu bataye gukorera Imana bakomeje wenda babeshya ko bakorera Imana nyamara mu bikorwa bigaragara ko badakorera Imana. Ese iyi minsi ntabwo nzi igihe wayihimbiye muri iyi minsi bwo ubona abitwa abakozi b'Imana muri mu muhamagaro uko bikwiye muri gukorera Imana uko bikwiye nk'uko yabahamagaye mu byukuri njya ndeba nkitegereza nkasanga benshi bahamya ko bakorera Imana ariko ugasanga mu kwikorera kwabo atari ko biri ku buryo Imana yantumye no ku bantu bemera Kristo nk'umwami n'umukiza imu butumwa ngo mbugeze ku bantu bose bari mu murimo wayo ariko ikibabaje giteye n'agahinda message eshanu zose nahawe ndimo kugeza ku bantu bari mu murimo w'Imana aho kugeza zishima abantu bari mu murimo w'Imana zirabagaya bityo ndimo ndasohoza ubutumwa bwiza ku bantu bose bari mu murimo wayo mbasaba ngo bahindure uburyo bakorera Imana batabishyizemo uburyarya kuko nicyo kintu gikwiriye abana b'Imana. Ese ubona abakozi b'Imana ni ihe nyungu bafite mu gukorera Imana bashyizemo uburyarya bungukira hehe kubera icyo akora Imana afite mu buryajya iyo senze iyo urebesha amaso yawe bungukira hehe mu byukuri umwanzi satana arimo arafata ibintu bitesha abantu agaciro kabereka yuko aribyo by'agaciro kabereka yuko arizo nyungu bo baba bashaka kubona ko uburyajya mu murimo w'Imana ari bwo buryo bwo kugira ngo batere imbere bazamuke ariko ari ibishuka umwanzi satana arimo kubashyiramo ari byo kubashuka kabatesha agaciro abari kubatesha agaciro yego wari ugikomeza komeza nk'urugero usanga ibyo abantu babwirwa kwihana bakareka aho biva bikagera aho kugira ngo bibe ibyo guhesha abantu agaciro usanga ari byo kubatesha agaciro bikabasebya urugero nk'urugero rutoya ugasanga nimba abantu batanu batandatu barimo kuganira ugasanga bari mu kiganiro pe ugasanga umuntu runaka kandi yitwa umukristo azamukiye muri ya magambo apfuye usanga benshi baramuseka hawumushimira ya magambo arimo kuvugwa bamwe baramwita indyarya baramwita igisambo kubera amagambo arimo kumuvamo bakamwita umuntu utagira ubwenge bose bakamuseka nta umushima ariko umwanzi satani ukuntu abigenza aho kugira ngo abone yuko arimo kugawa umwanzi wa muryo urwara mubwira ngo dore waryoheje ibiganiro nkurundi rugero njya ngira agahinda n'umubabaro nkagenda nagera no mu nzu y'Imana ari mu rusengero nkajya kubona nkabona umwana w'umukobwa ameze nk'uwambaye ubusa imbere y'abantu ngo arimo arabyinira Imana ugasanga aritwa ko abyinira Imana urabona byanga bikunda nk'umusore uri hari imbere y'uriya mukobwa abona biriya bibero yambaye umubiri ibibazo biravuka amara ry'ubusambanyi azamuke mu by'ukuri uriya mwana w'umukobwa nahanyuze bamuhinduru bamwita indaya kandi atasambanye hari iyo myirekano irimo irahesha agaciro icyo ari cyo nk'umukristo cyangwa irimo iragitesha agaciro ari mu gihe cyo kwibohora ariko nta kwibohora kuri aho kuko byanga bikunda nimba uvuga kuri umukristo ukaba ugomba kuba umuyoboro kuri Martin cyangwa n'abandi bantu bose bari hanze hari abasore ari abagabo
ugomba kuba umuyoboro ubayobora kugakiza. Icyo gihe amarari y'ubusambanyi akazamuka. Harya urimo uraba umuyoboro ujyana abantu kugakiza cyangwa ahubwo urimo uraba inzira iberekeza kurimbuka? Kandi agakiza ka mu mutima ubwo gute se ko gushona kandi agakiza kari mu mutima ko adakijijwe mu byukuri byanga bikunda nibyo koko agakiza kaba mu mutima ku mutima ariko imyerekano yawe nk'umukristo ibigomba kuba yo guhesha agaciro icyo uri cyo nk'umukristo tari yo gutesha agaciro icyo uvuga kuri cyo nk'umukristo ari umukobwa wambaye ubwo busa mu rusengero agatuma abahungu bagira marari y'ubusambanye ni ufite amakosa cyangwa n'abahungu batakijwe ngo bakizwe n'amaso yabo arebe ntarangare muri bo abahungu ni ufite ikibazo cyane muri bo abamureba kuki batasengera amaso yabo ngo nibabona kuko nibabona ibyo byose bibone nk'ibibambwe bagacuma bagakijwe abo bahungu bo mu by'ukuri baba bakijijwe kandi bandaritse amaso bo bwabo barakijijwe ariko noneho turi muri isi umwanzi turwana nawe umunyembaraga kandi shitani ubugome bwe ikorera mu bantu kugira ngo igusha abantu none harya nimba witwa umukristo ugomba kuba umuyoboro wo kujyana abantu kuri Kristo ukaba kugusha abantu harya uri umukozi w'Imana cyangwa uri umukozi wa shitani abantu bambare bate mu nsengero umukozi w'Imana none bambare bate ko arobwe ati ambara gukikwa cyangwa mbibona mu nsengero uko yambaye uretse ko ati wambaye nabi ni wambara bigize ngo waguye bambare bate bitware bate mu nsengero kugira ngo baheshe Imana icyubahiro mu byukuri bambare bikwize kuko byanga bikunda nimba hanze hari indaya zirimo kwambara ubusa na ukitwara nk'indaya kandi witwa umukristo mu byukuri ni ikizira kirimo gukorerwa he ahera kandi noneho dore kibabaje gitena agahinda nuko usanga aba bantu bakababwiye bati nyamuneka ntibikwiriye ahubwo usanga aribo babakomera amashyi ugasanga barimo baritwara uko bidakwiye kubera na babandi bicecekera kandi bitwa ko bari mu murimo w'Imana aribo bakagombye kubavura bakababwira bati nyamuneka biragatsindwa burya rwose nimba turi abakristo tukaba turi mu murimo w'Imana turi abakozi b'Imana mu by'ukuri dukorera Imana tutabishyize mu buryarya yego nimba turi mu nzu y'Imana dukorera Imana tutabishyizemo uburyarya mu nsengero zitandukanye mu madini atandukanye ibyo byaha byumvikana mu cyane kanje kuri ibyo byaha by'ubusambanyi cyane kandi ntago ari mu bakristo gusa no mu bashumba bigenda byumvikanamo cyane ndetse cyane nkibaza abo bakobwa baza bambaye uki batikwije nibo bateje ibyo byaha mu rusengero ese ibyo byaha by'ubusambanyi nibyo byonyine bitumye itoro ry'Imana Imana uyu munsi rikuvuga ngo ndababaye mfite agahinda n'icyo cyatumye ndi umuntu mu by'ukuri ibyaha birimo gukorwa ni byinshi kandi umwanzi w'icyakora abashaka kugira ngo benshi bahagwe kandi bafite izina rya ndakorera Imana akaba ndikubona abantu bafite ndakorera Imana bora bose n'abakristo hari umuntu twagane mu minsi ishize avuga ati njyewe kwitwa umurokore ndabona bitagishize kuko izina umurokore n'izina ryagiye igitutsi wowe ndakijijwe ryagiye igitutsi hati bashaka indi nyito babyite ese izina umurokore kuko rigiye igitutsi muri ino minsi murabona bitewe n'iki murakore igitutsi gute nk'abantu nimba mugihagaze koko mugihagaze mu cyuho murakura igitutsi gute ko mwaryambitse igitutsi mu batizera mu by'ukuri nibyo koko ryaratutswe ariko icyo niyemeje kandi cyo mbona
n'abagenzi banje njye ngira inama ndababwira nti nyamuneka duhirimbanire kugira ngo twe kuba gutukisha izina ry'Imana imyerekano yacu nk'abakozi b'Imana nk'abakristo aho kugira ngo ibyo gutesha agaciro cyo tuvuga ko turi cyo ibyo guhesha agaciro cyo tuvuga ko turi cyo yego reka mvuga ngo Imana izabashoboze Pawulo navuze ngo sobozwa byose na Kristo umpa imbaraga tugwaye kaze mu kigano cyacu ko ndeka twinjire mu gice cya kabiri watubwiye ko ufite ubutumwa hajya butatu butanu ni message zigeze kuri eshanu Imana yampaye ngo nzigeze ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza tugiye kuguha umwanya rero umanze usenga Imana numara gusenga Imana ubundi ukomeze uduhanizo message uko mukara kuyobora ugende uko ngoko amen ni karibu Mana data twese turi mu ijuru ungeri mwiza w'ubugingo bwacu mukunzi ndagushimye cyane ndaguhimbaje kubwo urukundo rwawe no kugira neza kwawe ndagushimye kubwo umugambi wawe mwiza ufite ku bantu bawe bose bari muri iki gihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo ndagushimye kuko ni wowe waremye ushyiraho tangaza makuru ku buryo butandukanye bityo nyakubaha Mana nanjye waranumye ngiye gusoza ubutumwa bwiza wampaye binyuze muri itangaza makuru binyuze mu bagaragu bawe binyuze mu bakozi bawe ndakwisabiye kugira ngo njye ubwanjye nkoreshe nk'uko wampamagaye papa kandi n'ukuri abagiye kwakira ubu butumwa bwiza abari wo kubasobanurira Martin njyewe ntacyo nasobanura nta jambo natanga rifatika ariko ubwawe urushaho gusobanurira abantu bawe urushaho gusobanurira abantu bose bagiye kwakira ubu butumwa bwiza kandi umuntu wese ugiye kwakira ubutumwa bwiza umuntu wese ugiye kumva icyo uvugana nawe n'ukuri agirirwe neza nawe kandi wemera akakumvira abone kugirirwa neza nawe kandi ashyigikirwe nawe kukushyigikiye agira ijambo ndetse n'utaba yaratabarwa komeza ubane natwe muri byose ukora kwe kuganze kuri twe kandi kugirirwa neza nawe byombe ku bana bawe urakoze wa mubyeyi we mu by'ukuri Imana yampaye ubutumwa irambwira ngo mbugeze ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Abo uwiteka Imana yemera bose ubutumwa bwe bwabageraho babwakire. Mu by'ukuri Imana yampaye ubutumwa irambwira ngo mbugeze ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza ntabwo nigeze ntumwa ku itorero runaka ahubwo ni abantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Imana yampaye ijambo riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ni igice cya 49 umurongo wa 8 Yesaya 49 umurongo wa 8 haravuga ngo Uwiteka aravuga ati igihe cyo kwemererwamo ndagusubije no ku munsi wo gukirizwamo ndagutabaye kandi nzagukiza ngutange isezerano ry'abantu kugira ngo uhagurutse igihugu tume baragwa gakondo yabo yabaye umwirare mu by'ukuri burya fondasiyo ya mbere kwakira igisubizo giturutse ku Mana nuko ikwemera kandi kugira ngo nawe ubwawe ugire abantu wahagurutsa ugomba kugira aho uhaguruka kuko ntiwahagurutsa abandi wicaye ubutumwa butambutsa ndi ku ntego ivuga ngo iyaba Imana yatwemeraga kuko niyo fondasiyo ya mbere yo kwakira igisubizo giturutse kuri yo ariko dore ikintu kibabaje giteye n'agahinda message eshanu zose Imana yampaye ndimo gusoza buri wese akireberamo imureba agafata umwanzuro ukwiriye aho kugira ngo zishime abantu bari mu murimo w'Imana zirabagaya ni message ntambutse buri wese akireberamo message mureba agafata umwanzuro ukwiriye message ya mbere njyo nkiyakira nk'umuhanzi byanteye agahinda ku buryo bukomeye cyane Imana yarambwiye ngo ninyigeze ku bantu turimo kugabura ibyayo mfata igihe cyo gusenga Imana mbaza Imana Imana ubu butumwa burareba twebwe abaririmbyi n'abavuga butumwa n'abapastori bonyine Imana irambwira ngo ntagarabo ngabo bonyine kuko burya na wa muntu wicariwe mu rugo akavuga ibyo gukomera kwanjye akavuga kugira neza kwanjye abarimo kugabura ibyanjye kandi nawe ubutumwa buramureba Imana irambwira ngo genda umbwire abantu barimo kugabura ibyanjye ubu butumwa ngo niyihe mpamvu turimo duhirimbanira gushaka gukira gusa ariko ugasanga gukizwa byo ni ikibazo kuri twebwe kandi se ni iyihe mpamvu usanga duhangara tugahaga inyongo turakijijwe ariko kwera imbuto zikwiriye abihamya bikatunanira naho amagambo arimo wacamanza
ni igice cya 14 umurongo wa 7 kugera ku murongo wa 9 hari amagambo avuga kuri Samson cyagiye yaramaze kwica intare. Bibiri tubwira uburyo Samson yishe intare agasubira inyuma akajya kureba iyo ntumbi y'intare wayisanze mirumbo ryenzu kintu ubuki bwazo arabuhakura agenda burya agera kuri sena nyina arabuha nabo baraburya ariko ntiyababwira ko yabukuye mu ntumbi y'intare kandi murabizi neza ubuki ni umuti ubuki buraryoha ndetse no burebura muhembura Imana irambwira ngo genda umbwirira abantu barimo kugabura ibyanjye ubu butumwa ngo ndababaye kandi mfite agahinda kandi ndo ikintu yagahinda ngiki benshi muri aba bantu bitwa ngo baragabura ibyanjye barimo kunyurwamo n'ibintu byiza bakanyurwamo n'ibintu abantu barimo kwakira bakaryoherwa bakanyurwamo n'ibintu abantu barimo kwakira bagahembuka bagakira ariko ikibabaje nuko usanga benshi muri abo bantu nubwo birimo kubanyuramo gutyo bikagenda bikagira n'ababyakira mu maro nje nditegereza nkareba nkasanga benshi muri bo nibabi nkuko iriya ntumbi y'intare yavuyemo buri abuki bukagira baburiye umumaro ariko icyo bwapfuyemo ari ikintu kibi bishatse kuvuga ngo Imana yabyemera ikanyuzamo umuntu ibyayo ari umuvugabutumwa bwiza ari umuririmbyi ari umuhanuzi ikamunyuzamo ibyayo nababyakire bikabagira umaro bagatera intambwe bakihana bagakizwa ariko wa muntu nyirukubinyurwa mari ntangakiza kamurimo mbese tukabazwa ngo mbese bavuga butumwa bwiza baririmbyi bahanuzi ibirimo kutumbaho birimo birava hehe biravaho byakagombye kuva koko cyane atwe Imana iratubona hiriya ntumbi y'intare irimo kuvamo buri abuki yavuyemo buri abuki bukagira baburi mu maro ariko icyo bwavuyemo ari ikintu kibi yo ni message ya mbere mbese birimo kutunyuramo birimo kuva he biravaho byakagombye kuva koko cyo ni ikibazo cya mbere message ya kabiri Imana yampaye yantumye ku bantu bakunda gusenga abantu bakunda gusenga ntabwo ijambo riri mu migani ni igice cya 30 umurongo wa 33 imigani igice cyawo cya 30 umurongo waho wa 33 hari iri jambo rivuga ngo gucunda amata kuresa amavuta kotora izuru kuvusha amaraso niko gutera uburakari bukuzana intonganya mu byukuri nahawe iryo jambo rivuga ngo gucunda amata kuresa amavuta naho gusa niyo ayo wo murongo gucunda amata kuresa iki amavuta Imana yavuganye nanjye yambajije imirimo itatu ikorwa mbere kugira ngo amata acundwe navuzemo umurimo wa mbere no gutunganya igisabo umurimo wa kabiri no gusasira igisabo umurimo wa gatatu no kubuganiriza amata muri cya gisabo umurimo wo gucunda amata ukabona gutangira Imana irambaza ngo none se uramutse ufasha amata ukayabuganiriza mu gisabo kitari cyoga ari amata yaguhesha umusaruro ndakana ko murabiza ayo matarapfa Imana irambwira ngo genda mbwirira abantu bahora imbere yanjye banitiriza bampamagara bambwira ngo ninze nture muri bo nkorane nabo ngo ni byiza koko ndimo ndahamagarwa n'abantu benshi ngo ariko se ko ndi Imana yera nkaba ndi Imana ikiranuka nkaba ndi Imana ikunda gutura ahantu hatunganye ndimo ndahamagarirwa kuza gutura hehe muri abo bantu Imana irambwira ngo bambwirire babanze batunganye ahantu nakagombye gutura muri bo barebe ko nkururuka nkaza nkakorana nabo ariko mu gihe ari nta gutunganya aho nakagombye gutura muri bo bazafata umunsi wo kumpamagara biyongeza n'undi baburo kubumva pe bishatse kuvuga ngo ni kenshi abantu bajya bafata ibihe basenga bahamagara Imana ngo iture muri bo kandi ikorane nabo ariko Imana yo yabitegereza yabareba ikabona bageranwa n'ibisabo bitogeje ariko birimo gushaka kujyamo iki amata tukabazwa ngo mbese aho turimo guhamagara Imana gutura muri twebwe haratunganye cyane atwe imbere y'Imana turagaragara nk'ibyo bisabo bitoza bishaka kujyamo amata cyo ni ikindi kibazo message ya gatatu Imana yampaye yantumye ku bantu bose bivuganiye nayo ikabaha amasezerano mu by'ukuri hari umukristo n'umwe wari udafite amasezerano kandi iby'Uwiteka Imana nyiringabo yatubwiye ni ukuri ariko ndagira ngo isabire wa munyarwanda we muntu
urimo gukurikira ukumva ubutumwa bwiza uramenye ukora icyo usabwa gukora tarebye ku muntu numwe Imana yampaye yerekwa inyereka umunyamasezerano bivuganiye nayo by'ukuri hari umukristo wari udafite amasezerano kandi by'Imana yagiye itubwira n'ukuri Imana yampaye yerekwa inyereka umunyamasezerano bivuganiye nayo by'ukuri yamunyeretse ahagaze imbere yanjye nkuko mureba mpagaze gutya imunyereka ahagaze yegeranyije amaguru imunyereka yirambuye amaboko imunyereka hambiri amaguru ahambiriye n'amaboko kandi ni umunyamasezerano yaherejwe igitabo kucyakira byaramunaniye kubera ko ahambiriye hirya ye hari igikapu arabwirwa ngo tera intambwe ugifate biramunanira kubera yuko ahambiriye Imana irambwira ngo dore benshi mu bantu nge nivuganiye nabuko bimereye ngo ukuriya irambwira ngo dore banze kureka banga kuzibukira banga gutandukana na bimwe mu bintu bwabo bazi byabahinduye imbohe by'ibyaha ngo ariko burya suka ibisubizo bitarimo gutangwa ariko kubera bya bindi twanze gutandukana nabyo bya bindi twanze kureka bya bindi twanze kuzibukira nibyo birimo gutuma kwakira ibyacu bidashoboka bishatse kuvuga ngo burya ikibazo simane haya abana amasezerano ahubwo ikibazo cyabaye twebwe banyiru kwakira tukabwirwa ngo twakwemeye tukihana tugatandukana n'ibyo byaha byatugize imbohe ntitubaho gutegereza ibitazasohora kandi ikibazo ari twebwe Imana yantumye ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza abantu bose bahamya ko ari abakristo Imana yampaye message intera gahinda Imana yampaye yerekwa yampaye yerekwa inyereka magaze mu iteraniro ry'abantu benshi cyane bose bari bambaye ingofero hatavuye mu muntu numwe kandi tuzi yuko ingofero ivuga iki nagakiza ariko ni nkubwira ingofero zari zambawe n'iryo teraniro uragira gahinda nawe ugiranye n'agakiza kawe nk'umuntu wakagombye kuba icyitegererezo cy'imirimo myiza ingofero zari zambawe n'iryo teraniro zari za ngofero abana bakora mu birere unyagirwa uriya ngofero yakumarira iki izuba riryinshi yakumarira iki wayambara ukajya mu bantu Imana irambwira ngo dore abantu benshi barimo guhamya ko bafite agakiza baravuga ngo bafite agakiza bitwa yuko bafite agakiza ariko ndimo nitegereza nkareba nkasanga urwego rw'agakiza benshi bitwa ko bafite ari buriye nk'urugero njyewe nawe nk'abantu twakagombye kuba icyitegererezo cy'imirimo myiza urwego rw'agakiza kacu n'uruhe n'urwo guhesha agaciro icyo tuvuga ko turi cyo cyangwa se natwe n'urwo gutesha agaciro icyo tuvuga ko turi cyo ni ikibazo message ya gatanu Imana yaje kumpa yantumye ku mugeni wa Kristo umugeni wa Kristo kandi muzi yuko twese duhamya yuko turi iki abageni turi abageni kandi turacyari kuri ya ntego ivuga ngo yaba Imana yatwemeraga Imana yampaye ijambo riri mu ndirimbo ya Salomo ni igice cya munani umurongo wa munani indirimbo ya Salomo ni igice cya munani umurongo wa munani hari iri jambo rivuga ngo dufite murumuna wacu utarapfundura amabere tuzamugira dute igihe azasabirwa nk'urugero rutoya nkwibarize uri umubyeyi ufite umwana w'umukobwa agakura akageza igihe cyo gushaka umugabo nta mabere agira wabyitwara mute wabyitwara mute ni ikibazo urundi rugero ubaye nk'umusore ukeneye umugore urabize abasore twikundiye baba bakobwa bize babandi bafite ibifaranga babandi bavuka mu miryango ikomeye uyu mwana w'umukobwa akaba yize amashuri yose abaho akaba afite ibifaranga ni byinshi reka tuvuge yuko avuka kwa minisitiri runaka uyu mukobwa nta mabere agira wamushaka ntabwo wamushaka Kristo nawe yarambwiye ngo genda umugeri uyu mugeni nitangiye nakubitiwe na mene y'amaraso nkamutanga inkwano yanjye ngo ni igihe gitoya cyane nkaza gutwara umugeni ariko mfite ikibazo
ndimo nditegereza benshi muri aba bantu barimo guhamya ngo nabageni banje, barimo kuvuga ngo nabageni banje, bitwa yuko ari abageni banje, nkabitegereza nkabareba asanga benshi muri bo ibyangombwa byakagombye gutuma bemerwa nk'abageni bashyitse bitarimo kubarangwaho, kandi igihe gitoya cyane nkaza gutwara umugeni. Ariko yaba Imana yatwemeraga, kandi cyo dusabwa nta kindi ni ukwihana tugakura ibishimwa mu bigawa ngo kuko Uwiteka Imana yatumye ku bantu bose bemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Ukurikije izi message eshanu zose wumvise, nta message nimwe kurebamo, nta message niyi nimwe yabikureba. Mu byukuri Imana yampaye izi message iza kongera ku mijambo irambwira ngo nzarigeze ku muntu uzemera kwihana. Umuntu wese wemera kwihana agatunganya Uwiteka Imana igomba gutura muri we, ntabwo kugaragara nk'igisabo kitogeje gishaka kujyaho amata. Iri jambo riramureba, iri jambo nari hango ndimugezeho, ariko utemera kwihana ngatunganya Uwiteka Imana igomba gutura muri we, iri jambo ntirimureba. Imana yampaye ijambo riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 31. Yeremiya igice cya 31 n'umurongo wa 4 n'umurongo wa 5. Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 4 n'umurongo wa 5. Hari ijambo rivuga ngo Uwiteka aravuga ati, hari ijambo rivuga ngo nzongera kukubaka nawe, nawe uzaba wubakitse wa mwari wa Isiraheli. Yego. Uzongera kugira amashako yawe kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Yego. Uzongera gutera inzabibu ku misozi y'i Samaria. Abatezi bazatera kandi bazanezezwa n'imbuto zazo. Amen. Amen. Imana yarambwiye ngo mbwire abantu bemera kwihana bagatunganya Uwiteka Imana igomba gutura muri bo. Ngifite umugambi mwiza ukomeye wo kongera kugira ibyo yubaka muri abo bantu, nubwo shitani hari ibyo yari yararangije gusenya muri bo. Kandi ifite umugambi ukomeye wo kongera kugarura amashako shitani yarangije kubambura, kandi nyuma yo kubakwa bakagarurirwa ayo mashako hari ugusohokera mu mbyino z'abanezerewe. Ariko urufunguzo ngo nta bandi barufite ni bande? Ni twebwe. Urufunguzo ni twebwe turufite, cyo dusabwa ni ukwihana tugatunganya Uwiteka Imana igomba gutura muri twebwe, ntitubabo kugaragara imbere yayo nk'ibisabo bitogeje bishaka kujyamo amata. Nguko Uwiteka Imana nyir'ingabo yatumye ku bantu bose bemera Kristo umwami n'umukiza. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha. Amen. Ni ubutumwa butoroshye, ni ubutumwa butoroshye wagushyira nk'umugisha. Ndumva wagushyiraho muri stade aribyo byakoroha. Ni ukuri pe. Wagushyira nko muri stade ubutumwa bugatambuka kandi ukumva ari ubutumwa buheruka. Yego. Amen. Imana igushomoze, kandi ndasaba kugira ngo Imana ubutumwa buri muntu wese bumugereho. Amen. Bumugereho wese, ntabwo buno butumwa haburamo uwo bureba burese arakuramo ngo nkwagiye bivuga. Amen. Imana rero iguhe umugisha. Nta bindi bintu ngendenza ku butumwa, ari ubutumwa bw'Imana, ntacyo ndarenzaho. Ketse nimba ari inama wumva wagira abantu, cyangwa se nimba ari ijambo wakongera ku byo uvuze, buri tukagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Mu by'ukuri ijambo rirahari. Yego. Ijambo nakongera ku butumwa ntambukije ni ijambo riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cyaho cya 31 umurongo wa 4 n'umurongo wa 5. Yesaya igice cya 31 umurongo wa 4 n'uwa 5 hari ijambo rivuga ngo Uwiteka arambwiye ngo nkuko intare. Yego. Intare y'igisore yivugira ku muhigo wayo, abashumba benshi bagahururira kurwana nayo, ntikangwe n'amajwi yabo kandi nticogozwe n'urusaku rwabo, ni ko Uwiteka nyir'ingabo azamanurwa no kurwanira ku musozi wa Siyoni no ku gasozi kaho, nk'uko ibisiga bitamba, ni ko Uwiteka nyir'ingabo azarindi Yerusalemu
koko azaharinda aharengere azanyura hejuru yaho hakize amen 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 mu byukuri Uwiteka Imana nyiringa ifite umugambi mwiza ku bantu bayo ku bantu bemera bakumvira bagakorera Uwiteka Imana nyiringa batabishyizemo uburyarya ifite umugambi mwiza kuri bo kandi ifite gukora imirimo itangaje kubayumvira amen amen mane gumugisha cyane reka tugusabe noneho birashoka yuko hari wakumva buno utumwa kumva buramureba akumva ashaka no kwihana cyangwa se kumva agize n'icyifuzo runaka turagira ngo utange nimero za telefone abantu bakubona ku iyi nimero nimero mwambonaho ni 0 7 5 6 7 2 reka tugusabe noneho usengera Imana abantu b'Imana bagiye kumva buno butumwa kugira ngo ugire umumaro ntibuce mu gutwi kumwe ngo guhinguke mujye mukundi reka usenge Imana Mana data wa twese uri mu ijuru wongere mwiza w'ubugingo bwacu mukunzi ndagushimiye cyane ndaguhimbaje kubwira urukundo rwawe no kugira neza kwawe ndagushimiye kuko ni wowe wabyemeye papa ubutumwa bwiza bugera ku bana bawe bityo nukuri ndagusabye kugira ngo umuntu wese wumvishe ubu butumwa bwiza urusheho kumusobanurira agirirwe neza nawe kandi uwemera akakumvira akemera gutunganya ugomba gutura muri we nukuri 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 yongere kugira ibyo wubaka muri we amashako shitani yari yaramwambuye yongere kugaruka kandi nukuri papa imigozi y'ibyaha yari irimo gutuma kwakira ibyo bibi ikibazo icike mu izina rya Yesu Kristo yamburwa agakiza kamugaragarwa ngo rozibere yambara agakiza agafatika abicyitegerezo cy'imirimo myiza abazajya bareba imyitwarire ye mu kazi akora bakareba ubuzima wayemo bakareba uko abayeho aho kuvuga ngo gukizwa nkuriya nabireka bazajya bifuza kugera ikirenge muke aho kuvuga ngo kubaka ingo nk'izabariya nabireka bifuze kubaka ingo nk'izabo kandi aho kuvuga ngo aho kugera ikirenge mucuriya nabireka bazajya bavuga bati cyampa nanjye nkagera ikirenge mucuriya mukozi w'Imana kandi nukuri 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 buri wese ukwemerera agaca bugufi imbere yawe abona ikimenyetso cy'ibyiza papa ashyigikirwe nawe kuko ushyigikiye agira ijambo kandi utaba yaratabarwa urakoze kuko ubigenje neza urakoze kuko ubikoze mu izina rya urakoze wa mubyeyi we amen Imana iguhe umugisha